amajigiza n'ibikwerere urupfu ruragaparupaka ntirugira isoni ntirugira ubupfu ntirugira impuhwe n'inturamurirwa ingoma ya rwibura itaregewe ingoma ya rwibura itaregewe batwaye ruganzu na rwabugiri batwaye muvunyi na nyirimigabo izo ngenzi zavuye ku rugamba ruyinyuzi intwari rukazijegaje ruyekura ababyeyi rukabapfakaza inzira goba nirusuzumira inzira goba nirusuzumira batwaye Filipo na Florini batwaye Regisi na Royizi abo bari babereye rurema abatagatifu urwo ni rubeme bihutira kubasoreza rurema rusabiye igihano cyo gupfa rusabiye igihano cyo gupfa iwakibonera uruhungira umukire no hasi rugerayo mu mazi no ku butaka rujya ruratemba ugapfa waterekera ugapfa urarutinya ugapfa wakidegembya ugapfa aha niho hambere y'urujijo aha niho hambere y'urujijo. Ubu ni umwanya nyine w'ikiganiro twabategurije ikiganiro cy'urubyiruko umenyereye buri wa gatatu. Uyu munsi urubyiruko rero rukaba rwicaye hano muri studio rukaba rufite ndetse n'umutumirwa w'imena reka manze musuhuze. Padiri muri aho ngaho muri aho mumeze neza? Mukomere abo kuri radio Urumuri n'urubyiruko rwadutumiye turabasuhuje kandi twishimiye gutaramana namwe muri uyu mugoroba. Murakoze cyane ndibaza ko Le Havre imbeho mumaze kuyitera umugongo. Akazuba kavuye wagira ngo twageze mu cyahubwo tumeze neza. Oya urasa neza rwose urasa n'umuntu wageze mu kazuba. Ikaze rero mu biganiro byacu urabona turi kumwe n'urubyiruko reka narwo turuha ikaze. Eric Maniriho turagusuhuje kandi ikaze. Urakoze bwana Simpunga kumpa ijambo nawe ndagusuhuje nawe ndakubona akazuba kakugezeho by'umwihariko rero nk'abansuhuje rero nk'abansuhuje umutumirwa wanje Thomas Nahimana mubwira ko nishimiye kubana nawe muri kano kanya kuko muzi ndagasore ngifite umusatsi none ntangiye gusaza twahuye de passage kubwira rero ngo Padiri Thomas karibu kuri Radio Urumuri kumwe na mugenzi wanje tugiye gufatanya sinzi niba Basindi Honore uri kutwumva kugira ngo usuze Padiri Thomas Nahimana. Basindi Honore ndabona bisa naho ibyuma bye bidatunganye neza ari kugerageza mikoro ye buriya mu kanya turibaza yuko ndabona isa naho mikoro ntabwo iratungana ariko ntibyatubuza gutangira ikiganiro cyacu. Reka rero mpe Eric Maniriho ijambo atuyobore mu kiganiro ndetse aganire n'umutumirwa wabo uyu munsi. Urakoze bwana Simpunga nongeye kugushimira ku bw'umwanya waduhaye kandi Radio Urumuri yatugeneye. Ubwo rero nkongera kwakira Thomas Nahimana kuri Radio Urumuri kubera ko ndibaza ko ndi umusangwa kumurusha. Ubwo rero akanyamuneza iyo kaje kaba kaje bwana Thomas Nahimana iyo mba
iyo mba ndakaye cyangwa mbabaye kukwakira wari guhita ubibona, ariko nk'urubyiruko urabona ko nishimiye kukwakira. ubwo rero na mugenzi wanjye ntashobora kuboneka, ubwo turaza gufatanya ikiganiro. rero nk'urubyiruko, nk'umuhungu w'umusore ukora ibiganiro na bagenzi banjye kuri gurupe itari ntoya, nkaba narifuje kugutumira kugira ngo tuganire, kubera ko nemera yuko uri mu banyapolitike bashobora kuba bemeza yuko igihugu ari icy'urubyiruko. ubwo niba atari kubimeza, ubwo nyine uraza kubimbwira, kuko urubyiruko twebwe twemera guhinduranya ibitekerezo, gushanja ibitekerezo, mbuze ijambo ryo kubivuga mu kinyarwanda, mbabarire. ubwo rero akaba ari muri urwo rwego nagutumiye, no mu izina rya bagenzi banje, kugira ngo dushobore kuganira. nk'uko rero nabikubwiye muri konverizasiyo twagiranye, ni ukubera ikibazo cyangwa se sije yari ikomeye cyane ku kibazo cy'u Rwanda tujuru, kubera ko ntabwo najya gufata intere ku bihugu by'amahanga kandi igihugu canje gihari. aho ngaho bizagorana, kubera ko nemera ko navukiye mu Rwanda, ninshake nzarusigaho agatwe, ariko nyine naho nzabona nasiyonalite z'ibindi bihugu, ariko ndi umunyarwanda. nubwo ntari umunyarwanda nyine babandi bemera, ariko ndi umunyarwanda. ubwo rero bwana padiri, ntatinze, kubera ko twavuganaga umbwira yuko ufite n'igihe gitoya, ubwo ndagerageza abagenzi banje kukubera imfura, ariko niba ufite akanya ka memu ntabwo urampfunyikira ikibiribiri sasesi. ubwo turakomeza tudisikite nibushake buce. ubwo rero padiri, ngutumira ni ukubera ko nk'urubyiruko hashize umwaka urenga n'amezi ndibaza, uri mu bantu ba mbere batangaje ko, cyangwa se bamenye yuko igihugu kitaba gifite perezida wa repubulika, kubera ko ashobore kuba yarapfuye. uko nabyumvise, odepare ntabwo nk'abandi bose abanyarwanda uratuzi, ntabwo abantu baca ibintu ku ruhande. udepare abantu bose baravuze bati noneho padiri bimugendekeye gute, padiri none iyi politiki mukomere ndabasuhuje. ntabwo nabumvaga, munyihanganire, ntabwo nabumvaga ikiganiro cyatangiye ntabumva. ni Honore Basindi, ibyuma bye byatunganye, nawe turamusuje kandi byanyobeye. ikaze Honore Basindi. mukomere bwana Simunga, nsuje na Eric, nsuje na padiri Nahimana. byari byanyobeye, ntabwo nabumvaga na gake, ariko nababonaga. ndabasuhuje. Okay, komera bwana Basindi Honore, ubwo turi kumwe, ikiganiro cyatangiye ariko ntaho kiragera. ubwo mu kanya urafata ijambo, niba ngo urafata ijambo, nta nubwo ariko biraba ngombwa urarifata. bwana rero Tomasi, nk'uko nakubwiraga nti Tomasi abaraje hashize umwaka n'amezi, uri mu bantu bamenye ko Kagame ashobora kuba yaraburiwe irengero cyangwa se yapfuye. noneho abantu, yaba abasaza, urungano rwawe, natwe urubyiruko turavuga tuti noneho bigenze gute, Tomasi bimugendegeye gute na politiki azanye? abantu nyine barahurura, amagambo aravugwa, bamwe ndizera ko baguteye amacumu, ariko nyine n'abandi batangira kwemera, baravuga bati nyamaze birashoboka, kubera yuko ntabwo bishoboka yuko Kagame yamara amezi angahe atagaragara. ariko mu matekinika yakozwe, tuza kumva ari kuvuga ngo ko nawe ngo azakutwara, ngo uzisange i Kigali umunsi umwe. ubwo noneho nk'abantu nyine tuzi Kagame, tutazi kubera yuko twabanye nawe pari kontre, kubera ko yaduhohoteye, turavuga tuti none se Rusesabagina ntituzi uko agezeyo, na padiri Kagame aravuze ngo azamutwara. ariko nyine ibintu biba birebire, amagambo aba menshi, bamwe bati ni tekinika, yewe ntabwo nabirondora ngo mbisubiremo. bwana rero Tomasi,
mbere wenda ko dutangira ikiganiro nyirizina mu magambo makeya kubera umwanya watubwiye nyine ufite ndagira ngo nkubaze ibintu watangaje umwaka urashize n'amezi uracabihagazeho cyangwa wahinduye pozisiyo ijambo ni iryawe antuka mu magambo makeya kugira ngo dushobore kwavansa ubwo igihe nikitubana gito tuzongera tunabatumira n'ikindi gihe ariko kubera ko mwambwiye ko mudafite umwanya ntabwo ndababangamira cyane murakoze. Mwakoze cyane rubyiruko kudutumira ngo tuganire hanyuma watangiye ugira uti nzi ko uri umwe mu bemera ko igihugu ni cy'urubyiruko kubera ko ari rwo ejo hazaza. Bajyaga babita ngo iki Rwanda rw'ejo babita Rwanda rw'ejo bukeye Rwanda rw'ejo bihindura inyito bamayibo bararyitwarira nuko ngo nibo Rwanda rw'ejo ariko abakora politike igamije kubaka igihugu badatekereza urubyiruko ntabwo baba bakunda igihugu. Abakunda igihugu bagomba gutekereza ejo hazaza ibyo bapanga ibyo bakora byose bakabisobanurira urubyiruko bakarushishikariza kumenya aho igihugu cyerekera n'ibibazo bikomeye by'igihugu. Urubyiruko niyo maboko nibo bana b'igihugu ba mbere. Perezida Habyarimana yari yadutoje kuvuga ngo u Rwanda ruzazamurwa n'amaboko y'abana barwo ariko abagifite amaboko cyane ni urubyiruko n'ubwo igihugu kigomba kurufasha. Kimwe mu urubyiruko rugomba kumenya kugira ngo ruzagire akamaro ni ukumenya nyine amakuru y'igihugu cyabo bakamenya amakuru y'ubutegetsi bakamenya amakuru y'abategetsi. Kiriya gihugu cyacu rero gitandukanye harya wowe ubahereye kuba mu Bubiligi cyane rwose ndi Bruxelles. Icyo gihugu rero cyitwa ubwami ni Royaume iyoborwa n'umwami uretse ko ni Royaume y'ubundi bwoko idateye nka Royaume z'i Rwanda kuko mu by'ukuri uyobora icyo gihugu ni minisitiri w'intebe kubera ko harimo demokarasi. Noneho umwami ntabwo ari ukiyobora. Muri repubulika rero nk'iyiwacu hari institution eshatu hari inzego eshatu zikomeye cyane. Hari ubutegetsi n'abandi handi barabutandukanya inshingategeko ubutegetsi nyubahirizategeko n'ubutegetsi bw'ubucamanza. Ubutegetsi nyubahirizategeko bukuriwe na perezida wa repubulika. Inshingategeko ni inteko ishinga amategeko mu mitwe yayo yombi abadepite n'abasenateri bagombye kuba ari intumwa za rubanda bagombye kuba bahagarariye rubanda. Guverinoma cyangwa se ubutegetsi nyubahirizategeko bufite administration yose ibufasha no kuvuga kumanuka abategetsi bose ba prefe ba burugumese bari bafatanye n'ubutegetsi nyubahirizategeko no gushyira mu bikorwa amategeko bagakurirwa na perezida wa repubulika. Ariko perezida wa repubulika akagira umwihariko kuko ayobora na ziriya nzego zindi. Muri repubulika baravuga ngo la présidence de la république cyangwa le président de la république ni la clé de voûte des institutions du pays. No kuvuga la clé de voûte mwese muramfasha kubihindura mu kinyarwanda banze iryo jambo ritabamo la clé de voûte des institutions. Niwe mukuru w'ingabo, niwe mucamanza mukuru mu gihugu la magistrature suprême, ni commandant des forces armées, niwe mucamanza mukuru kuruta abandi magistrature suprême, niwe mukuru w'igihugu niwe uhagarariye igihugu haba imbere mu gihugu haba no hanze y'igihugu. Ibyo ngibyo uwo perezida wa repubulika byanze bikunze mu gihe bikagira umuntu biba byicayemo. Byigeze kwicara muri perezida Mbonye umutwe amezi makeya, byicara muri perezida Kayibanda imyaka 8 ngira ngo, byicara muri perezida Habyarimana imyaka 20 n'ingahe, ubu ngo bimaze muri Kagame imyaka nabwirega 20 n'ingahe. Uwo muntu witwa perezida wa repubulika muri iyi minsi numvise ngo yapfatapfa ngo ntacyo bitubwiye ngo byose ngo byatwara iki. Umuntu bivuga simurenganya ariko nibura yabaranapfuye ngo tubimenye nyine cyangwa se abure tubimenye. Ariko uwo ni umuntu udashobora kuzimira ngo igihugu gikomeze kuba igihugu adasimbuwe ntibibaho. Mu gihugu hari ibihugu byo muri Amerika Latine hari agahugu nzi rwose perezida niyo yagiye iminsi ibiri agiye mu ruzinduko premier ministre ahita arahira akavuga ko ari we acting president. Mu gihe perezida yasohotse yavuye mu gihugu iminsi ibiri gusa premier ministre agahita arahira ko ari we perezida yazaza bakongera bagahererekanya ububasha kugira ngo igihugu kidasigara n'umunota n'umwe kidafite perezida. Muri Amerika igihugu cy'igihanganye nka kiriya bikoze ku buryo byaba cyacyo bajya bakandaho ngo cya bombe atomique biba ari bibiri. Vice perezida afite ububasha ko igihe perezida yababuze nta n'iminota 5 ishira bataraje kwemeza undi perezida ubaho. Niko bateye. Dore muri Tanzania ejo bundi perezida arapfuye. Constitution yabidoze ku buryo
perezida yapfuye undi mu perezida bahari ni vice perezida agahita arahira, mwarabibonye ejo bundi Magufuli akiri akiri umurambo undi ararahira arakomeza. Niko amategeko biteganya. Igihugu cy'u Rwanda nicyo special, perezida ashobora kubura umwaka wose kandi atari n'umuperezida nk'abandi, yari umuperezida mu by'ukuri ufite ububasha bwose ari ugena byose, kuko we yabishyiragaho nyine n'agasomboroto niko navuga, noneho akabyivangamo byose akaba ari ubitegeka nyakubitegeka. Kuvuga rero ngo perezida wa repubulika arabuzabuza umwaka, nta gikorwa cya perezidansi kibonekamo na kimwe, nta tegeko agisinya, nta mushinga w'itegeko agisinya, nta nama ya guverinoma kiyobora ngo ayisinyire. Abantu bakavuga ngo ntacyo bitwaye mu gihugu nka kiriya tuzi byatubayeho, ni ishyano rikomeye cyane. Warumbajije turacyabihagazeho, ndacyabihagazeho, naramubuze uretse ko ngewe nagize amahirwe yo kuba nari mfite amakuru yerekeye uburwayi bwe kandi sinayahishe, nakomeje kuyatangaza. Nkajya nateguza nta handi muzamubona, ibyo birumvikana, bakamugaragaza ahandi atagombye kuboneka kugira nyine ngo bakomeze bacangacanga abanyarwanda mu tuvideo n'udufoto. Perezida wa repubulika ntabwo ari alubumu, igihugu ntabwo ari alubumu bajya batwereka amafoto, ntabwo akina za sinema ngo azigendere Hollywood ngo bari gukina sinema. Hari ahantu perezida wa repubulika ategerejwe muri ya mirimo myinshi cyane ashinzwe guhagarara imbere y'abaturage be, akabahumuriza igihe bari gonga, akabakomeza nk'ibi bihe tuvemo bisa n'iby'intambara. Mu Bufaransa baravuze ngo badekaraye la guerre contre le COVID-19, babonaga ari intambara, kandi koko nta ntambara yigeze ipfa kwica abantu nk'abo COVID hano yabishe. Hano ndavuga hano muri bihugu by'i Burayi bo babyise intambara. Perezida wa repubulika akagomba kugaragara na guverinoma ye bagahumuriza abaturage, bakabaha amabwiriza, bikagaragara uwacu cyo twayobewe yarengeye. Noneho ntabwo bishoboka ko perezida wa repubulika yabura guhagarara imbere y'abaturage ngo bamubone uko byaba bimeze kose, akaga baba barimo kose. N'igihe amasasu ari kuvuga mu Rwanda, perezida Habyarimana yaragendaga n'ubundi abantu bakamubona, n'undi yagombye kugenda kandi nta n'amasasu ari kuvuga. Guhagararira u Rwanda mu ruhando rw'amahanga, umuntu arabura neza. Inama zose yagombaga kubonekamo arabura. Ibyo ni ibimenyetso bifatika bivuguruza ngo arahari, ngo ariko ngo yararwaye se yarwaye, nibura warwaye ntagaragaza ikimenyetso cyo kurwara. Muri iyi minsi ya nyuma twarabateguje ntimuzamubona muri Tanzania, ntimuzamubona hehe. Dore n'ubu inshuti yarayirahiye cyangwa yarahiye umunsi harya muri Central Africa n'iryari harya barahiye nejora. Aro turi kumvikana? Ndumva ari ejo cyangwa uyu munsi hari. None ejo cyangwa ejo bundi. Ejo cyangwa uyu munsi kuko ejo bundi nabonye afite y'ingabo, ni inshuti ye yagiye kuhasura hariya hantu. Nta kintu gisobanura ndavuze ko atashoboraga kujyayo hariya hantu, ariko bikurikiye ibindi byinshi. Ubwo ni ukubaza abandi bavuga ngo arahari. Ni ukuvuga ngo twebwe dufite ikibazo gikomeye. Ikibazo mfite urubyiruko nkibabwire, ikibazo mfite si uko perezida atasimburwa, yasimburwa nyine, ariko ntagomba kubura muri buriya buryo, kuko abuze igihugu gitangirwa kuyoborwa n'abantu batabifitiye manda, bihishe inyuma y'intebe irimo ubusa, bakikorera ibyo bashatse nk'akarengane kadasanzwe twabonye muri iyi minsi. Mu Rwanda harasanzwe haba akarengane rwose, ariko ibyabaye muri uyu mwaka birenze ntabyo twari twarigeze twumva. Abantu barasanzwe babura bakaburirwa irengero bakagira gute, ariko abantu bambura uburenganzira bwose, bafungira mu mazu, abantu baracibwa imisanzu buri munsi n'imisoro n'amahoro, barakubitwa, bararaswa, baraburirwa irengero ku buryo budasanzwe cyane. Hakabura ufata ijambo. Uzi ko kera baravuga bati Karegeya baramwishe, nibura Kagame agahaguruka ati nitwe twamwishe. Rega nabyo biruhura abantu, kuvuga ati aramutwishe, mukamenya nuko byagenze. Simvuga ko ari byo byiza, simvuga ko twabimushimira, ariko mukamenya n'uwo muzabibaza. Rigazabibazwa niba barapfuye, ntihazabura bazabaza ibibazo byabo. Umva rero ndacyabihagazeho, dufite ikibazo gikomeye, ariko ikibazo kiruta ikindi ni uko kubura kuriya mugabo bihita bya expose igihugu ku buryo bukomeye cyane. Ntabwo tuzi cyabejo cyangwa ejo bundi. Bari abantu bihisha inyuma yo kubura kwe, baramutse batangiye kurwanira kumusimbura, intambara twazikizwa n'iko twajya kubona tukabona batwiciye abantu barabarangije. Ngubu haravugwa amakuru yuko umugore we ngo ashobora kuba yahunze. Ntabwo nabihagazeho, sinanabihagararaho, gusa mfite igice cy'amakuru cy'ahwari cy'ibintu bajyanye byinshi cyane utamenya ari ibiki. Niba yaragiye kudandaza, yaragiye gucuruza, simbizi ibyo yagiye gucuruza. Icyakora batwaye indege ebyiri zuzuye ibintu. Twamenye igihugu kiri kujya he, kiri kwerekera he. Igihugu cyagize ibibazo nka kiri ubu mukandi kandi wajya kubona ukabona u Rwanda rwadusemo intambara utazi yariyo, abantu batangiye kurwana kubera iki. Ibibazo bibiri bikomeye. Kera umwe mu rubyiruko ntimukimenya ibibazo twagiraga kera. Iyo wagendaga mu ndege, indege yarahagurukaga abantu bagakoma amashyi bavuga ati arayihagurukije pilote no wa mbere, yakwaterisa abantu bagahita bakoma amashyi bati uri ero. Kuko izo moma zombi, decollage na atterrissage zari très dangereux. Niho
amagisida menshi yaberaga ku ndege. Ubu ngubu zisigaye zimanura zikirambika hasi nta kimuntu yumvise. Kera yitimburaga hasi ngo pi ukavuga uti arayishyikije cyakora ntidupfuye. Mu butegetsi bw'igihugu cyane cyane nka biriya bihugu by'iwacu, kujya ku butegetsi no kubuvaho ni des moments très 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 dangereux. Mureba abantu bacu bapfuye toujours muri icyo gihe. Kuva ku butegetsi hagiyeho undi abantu barapfuye toujours. Kagame yagiyeho yisasiye miliyoni, kuva bashobora kwisasira 2 cyangwa 3. Ni des moments zikomeye. Niyo mpamvu turi très point kuvuga ngo perezida arihe, ko twari tuzi ko nibura ducunze ko azarangiza manda muri 2024 n'abandi bakiyamamaza, wenda se hakazagira uko bigenda, ariko izo moma turazicunga cyane. Ubu noneho ntituzi nuko bimeze. Ngiye uhangana nawe rero naranamubuze none ngo duhangane. Nukuvuga rero ngo hari ikibazo gikomeye. Reka nsozereze position ndacyayikomeyeho. Nta perezida dufite, politiko mabyo nta kubishidikanyaho, rapfuye nta gikorwa gikora, uretse ko mfite n'amakuru y'ikidekeye ubuzima bwe busanzwe nakomeje kuyavuga, nta uramvuguruza kugeza ubu ngubu. Urakoze. Okay, urakoze bwana Thomas ku bisobanuro duhaye byiza, kandi bishobora no kuba bifite ishingiro. Nubwo njyewe ntabwo ndi umunyapolitike, niyo mpamvu naguhamagaye kugira ngo uduhe ibisobanuro nk'urubyiruko. Nkubwije ukuri, njyewe ndi mu bantu bibajije, umaze gutangaza ko Kagame yaburiye irengero, ndi mu bantu bibajije si uguca ku ruhande. Naravuze nti padiri none harasoze. Njyewe niko byatangiye au départ. Ubu wenda sinakubwira wenda ko adahari, kubera ko wowe wanabitangaje mbere, nuko wari ufite les éléments zishobora kubihamya. Njyewe turi kuvugana nk'urubyiruko ruri aho ngaho rufite intere ku gihugu cye. None padiri, ikibazo cyanjye gikomeye kiri aha ngaha, kugira ngo mpe mugenzi wanjye ijambo nawe agire ibintu akubaza. Ikigaragara ni uko ikiganiro cyacu natwe rwose kizacafata iminsi 2. Haramutse habaye tuvuge igitangaza, njyewe ntakubeshe, nanjye natangiye kwiyenkiyeta ahantu Kagame yabari. Ukibivuga ntabwo nigeze niyenkiyeta, naravuze nti abanyapolitike baratangiye. Sincèrement nyuma natangiye kuvuga nti ariko padiri ntabwo ari umusazi. Ngomeza no gushakisha, ndahiga, mbona amahirwe menshi, mbona ko uriya muhungu bishobora kuba afite ikibazo, ariko ntabwo nabihamya, nta nubwo ndi umunyapolitiki. None ikibazo cya mbere mfite kuri wowe kinakomeye cyane. Urabona ufite experience muri politiki, wenda utari wanadekarara ukiri padiri. Nemera yuko na kera sinzi abantu bavuga ngo abanyapolitike ba mbere batabigaragaza ni Kiliziya Gatolika n'abapadiri, ariko bitwa ko ari abapadiri, ariko nibo banyapolitike ba mbere. Wabigenza gute uramutse ugiye kubona ukabona Kagame aravumbutse, yagiye muri stade aravuze ati ndiho? Wabigenza gute? Politike wayireka? Abanyarwanda wabasobanurira iki nyuma y'umwaka n'igice? Icyo nicyo kibazo cya mbere nari mfite mu magambo makeya, kugira ngo ducunguze umwete. Noneho mugenzi wanjye nawe nzi ko afite ibibazo bitarakorohera byensiri, kuko nawe turangana. Utwihanganiro nyine, abasore tuba dushoboshe ngo nta kundi. Voilà, wabigenza gute Kagame aramutse avumbutse akavuga ati ndahari, akajya no muri stade Amahoro? Politike wayivamo? Wabigenza gute nyuma y'umwaka uri kuvuga ko yapfuye akandi akiriho? Kubera ko si ukubesha, hari abantu bavuga bati nashaka azapfe, n'ibishaka ntibizahinduke, nashaka azapfe. Amateka y'igihugu arazwi. Ibaze rero aramutse atombotse akavuga ati ndahara, akiyereka abaturage, wabigenza gute? Na experience ufite muri politiki, n'igihe gishize uri kuvuga uti yarapfuye, iyi politiki wayivamo? Wasobanurira abanyarwanda iki, by'umwihariko urubyiruko? Undi mwihariko ni abantu Kagame yaba yarahemukiye, wenda bamufitiye uburakari, bavuga ati nigashake kazapfe, ibindi tuzareba nyuma, ariko karapfuye. Wabyifata mute bwana padiri, kugira ngo mugenzi wanjye mu magambo make noneho nawe ahita afata ijambo? Murakoze. Icyo kibazo sinagomba kugisubiza, ariko urubyiruko kubera ko wiseguye ndagusubiza ubundi sinagomba kugisubiza, kuko
ntabwo njya nsubiza ibibazo bitariho ko ari igihe umuntu agira gutya akitega umutego akibaza ibibazo bitariho noneho kubisubiza bikamugora. Kugaruka kwa Kagame ntigushoboka kubera ko urubatse. Eric urubatse? Reka dande umusore ngende umusore w'Uburuseli. Wari ubatse ni vuba ariko ni vuba. Ni wubaka uzagerageza ujye kwitembera ntubibwire madamu mara amezi 6 gusa wongera ugaruke. Nta kintu bizeho no gutarubaka nta kintu bize uko bigenda. Ndabizi ariko ndibaza yuko ingo na politike biratandukanye. Muribeshya cyane uribeshya. Urabona umugore waramushatse wenda waranamubyariye uragiye umaze amezi 6 ataza aho ari. Iyo ugarutse hari igihe usanga yararangije no kubidekarara ntabwo ukiri umugabo mu rugo. Ko wari ufite inshingano warazitaye amezi 6 arahagije babyita bando wataye urugo. Kubera ko wataye urugo utakaza na duruwa zose wari ufite. Buriya rero abaperezida wavuze ngo wowe wavuze ngo ntabwo uri umunyapolitiki ngewe ndiwe. By'umwihariko nita ku byerekeye inshingano za perezida wa repubulika. Perezida wa repubulika afite inshingano zirenze iz'abandi. Nta burenganzira afite bwo kubura umwaka ngo agenda azimire. Hari ukuntu umuntu agira gutya akidesactive akazima wakongera kumwatsa ntibifate. Noneho y'uwo muperezida ari umunyagitugu. Umunyagitugu buriya uzi kimutunga. Azimya abandi bose bagaragaraga iruhande rwe agenda bazimya niyo mpamvu Kagame ajya bica agasigara agaragara wenyine. Nicyo kimubeshaho kugira ngo buri munsi niba batanamubonye babone na disikuru y'abaturage bakomeze babyumve. Buriya bari abadigitateri bose niko bagendaga babigenza. Agahora avuga wenyine. Ntabwo ashobora gufata riske yo kwizimya umwaka wose atagaragara atagikanga abantu. Ariko uziko abandi bajya batwereka mu mashusho nta nuwe gikanga asigara nasenga. Asigara avuga amasengesho akanavuga ko yemera Imana. Umunyagitugu wabeshejweho no gukanga abaturage ntashobora kuba atabakanga. Yarekeye aho kubakanga ubutegetsi bwe buba bwarangiye barabibona bakagira. Ntibishoboka. No kuvuga rero nta riske na busiriho niba mutarabibona yuko Kagame azagaruka. Nta nimwe rwose. Nyuma y'amezi 12 umunyagitugu umeze kuri. Icyamubujije kuboneka mu mezi 12 umenye ko gikomeye cyane. Cyaramurangije mu by'ukuri ntazagaruka. Iyo aba ari umuntu urwaye indwara yoroshye izagaruka hari ibimenyetso bibyerekana. Yaba ari umuntu warwaye akarwara abona zivuza agakira yari kureka premier ministre akamusimbura ari nako constitution bivuga apatana bitangaje agakomeza agakora. Ntabwo bari kumugirisha ari ngo bamuzirike bamufunge bamukuraho babona. Kukibanze kumugaragaza nuko batekereza ko yaba umuparteneri abanyamahanga babona ko ari uri kuyobora igihugu amahereza akaba ari we bazaho ububasha akayobora igihugu. Ntibabishaka bahise bamufungira. Ndibemeye ko president wa Assemblée nationale mu mutwe wa Sena agaragara kuko ni uteganyijwe n'iriya ngingo y'105 kuba yasimbura president wa repubulika. Abo bose barabafunze. Abatari abanyapolitiki bashobora kutamenya ibyabaye mu gihugu ariko habayeho putsch habayeho kudeta. Y'abantu bakoze kudeta babigenza gute bahita badekarara ngo inteko ishinga amategeko irahagaritswe cyangwa irasheshwe guverinoma iraseswa inteko ishinga amategeko igahagarara ikaba suspend na constitution ndetse ikaba suspend. Nibyo bari abantu badukoreye nuko mutabibonye. Inzego ntizigikora. Niba zidakora rero president ntawe uhari. Hari nandi masezerano akomeye cyane yasinywe n'abanyamerika perezida yagombye gusinya asinywa na ministre mu kwa 4 asinywa na ministre w'ubanye n'amahanga amasezerano y'u Rwanda sovereignty mu by'ukuri avuga ko abanyamerika bashobora kwinjira ku butaka abasirikare b'Amerika bashobora kwinjira ku butaka bw'igihugu cyacu bakikorera ibyo bashatse n'indege n'ibya gisirikare. Ibyo bintu Kagame ntiyari kubisinya ndakurahiye. Kagame akora amakosa menshi yagombye gusinywa n'undi muntu. Kumbaza rero ngo Kagame aramutse avumbutse icyo kibazo sinakwirwa gisubiza ntawe uzavumbuka rwose. Ntawe uzavumbuka. Ubushize baratugendeye bazimya umuntu. Hari umuntu warubwiraga amagambo yo kubarengera no kubavugira witwe Vode waramubonye. Bukeye bagira gutya baramuzimya ngo ni umunya Kagame aramuzimya neza aramurangiza ngo ni igihubutsi wakubita abantu bashyira muri pubere barekera. Ejo bundi babonye bakomeranye bagerageza kongera kumugarura. Uzamucunge ni kuvuga abanyapolitiki boroheje. Uzamucunge yavuze discours arebwa n'abantu 50. Uzarebe kera yaravugaga twese tugahura Vode yavuze ibiki. Bagize gutya baramuzinya birarangira muri politiki baho ntazuka ryo bapfira muri politiki. Uwitwa Nduhungirehe barapompa bagapompa ngo yongera garuke barongera bamugira ambasaderi hano ariko nta gifite ijambo ngiryo yari afite mbere bataramukura mu nzira. Kagame rero bamukoreye ngibyo cyangwa yarabyikoze yikura mu nzira razima neza umwaka sha umva ngo habawizuka ryo bapfuye. Kagame nazuka unzasubiza muke ndavuga ndigene mezuka ryo bapfuye ariko muri politiki ntabwo ryemera ntaribaho ntawe muzabona. Noneho ukavuga uti hari abantu biyangiraga Kagame rwose ubishimye ko yabarapfuye abo bundi bantungireho abo nta cyizere naba kubera ko icyizere kereka mvuze ni njye mwishe noneho mwebwe ni mwishime munezerwe.
hari umugabo umwe wo mu Bwongereza wambwiye nkimara kubivuga bwa mbere ati padiri ibintu uri gukora ni biki, ati dore ngewe umaze kwirenza amacupa 3 ya divayi, taho bukene inzoga ziranyica Kagame yigaramiye mu buruhukiro, niko yavugaga icyo gihe. Sinzi niba wumvise Jedo mo yashyize ngo inzoga ziramwica ngo yigaramiye mu ruhunge. Ibyo saga ari byo byishimo tugomba kugira muri iki gihe. Birumvikana ko Kagame yamuciye abantu benshi cyane. Nganira n'umugabo witwa Tito Rutarimara yari afite impungenge zimwe gusa. Naramaje ndetse wowe Kagame uramubona, ntabwo yigeze avuga ko amubona, ahubwo yahise ansubiza ngo ngo murashaka ngo guhamba imitumba ngo mwongere mu byina nk'igihe cya Rwigema. Wabyumvise? Ntabwo yigeze avuga ko Kagame ariko kwamubona kandi byari byoroshye kuvuga padiri warasaze. Ngewe Kagame ejo twari turi kumwe kandi afite ububasha bwo kumugeraho. Byavuze ngo ikibashishikaje no kugira ngo mubyine insinzi nkuko mwayibyinye ku bwa Rwigema. Kandi koko wakwibuka nk'abakongomani bigeze kugira ngo muri 2015 bavuze ngo Kagame yapfuye bakora umunsi mukuru w'akataraboneka. Ndatinya ko n'abanyarwanda bazabikora batyo nibamenya ko Kagame yapfuye. Hari abanyarwanda batari bake kuko aburi kuvuga babikora, ariko abo ntibancungireho. Ntabwo wenda ni Prophète de Mario kuvuga ibyago by'igihugu cyacu, ariko sibyo uzabiteza, ntabwo ari byo uzamwica. Bihangane aho kugira ngo bategereze ngo bazishima kubera ko padiri yabivuze, nibaze duhaguruke. Ahubwo iki ni igihe gikomeye cyane ubwo tuzi ko Kagame atakiri Kagame, cyo gukora impinduka zikomeye kugira ngo udakomeza no gutura makazadukubitiraho undi Kagame cyangwa undi urushije Kagame ntacyo twakoze. Naho ubundi kwishima gusa ngo kubera ko yapfuye, kubera ko twamenye inkuru babigendemo buhoro. Ariko icyizere naguha, dore ndabigusinyuza n'urupapuro gusinyireho, izuka rya Kagame mu bapfuye ntaryo nemera, nta nirizabaho, icyo uzareba. Okay, urakoze bwana Thomas. Urupapuro rwo ndarukoherereza rwose uzarusinya, kubera yuko naramuka avumbutse tuzabyarana babiri, ariko nanatavumbuka nzaza nkubwire ngo respect. Ubwo rero Basindi Honore n'abadukurikiye twabibutsa ko turi kumwe na Padiri Thomas. Ndibaza ko uri mu banyapolitike bakurikiwe cyane, ubwo n'urubyiruko twamutumiye. Basindi Honore rero mbabarire nabaye dictature uyu munsi, ni hari ijambo, ubwo nguhaye ijambo kugira ngo ugire icyo abaza padiri mu magambo atari make kandi atari menshi, kugira ngo ducunguze umwete, kubera ko nkuko nakomeje kubivuga yambwiye ko vraiment adafite umwanya muremure. Ubwo niba ngombwa tuzongera tunamutumire. Basindi rero nguhaye ijambo kugira ngo nawe ugire icyo ubaza padiri. Ndagushimiye. Urakoze bwana Eric, nongeye kubasuhuza kandi nshimiye padiri kuba yitabiriye ubutumire mwamuhaye. Mbere na mbere ngewe ndagira ngo mbanze yenda mbwire padiri position yanjye nk'umunyarwanda. Navuga wabonye ibibi bya FPR kandi wagiriwe nabi na FPR. Ndagira ngo bwana padiri mbamenyeshe yuko ngewe mbona ko Kagame yapfuye politikoma, ariko ntago fizikoma ntago yapfuye. Ntekereza ko nta n'ikibazo yewe cya sante afite, ariko aho ngaho ni ngewe. Akaba ari nayo mpamvu ngarutse inyuma nkaza mbere yo kukubaza ibibazo byanjye, nkabanza nkakwereka impamvu ki yenda n'ubu ngubu nkibidutaho, kuko nawe mu mvugo yawe dukurikije ibyo wavuze mu magambo yose watubwiye ni nkaho uri kumurangisha. Biragaragara ko nk'umunyapolitike ukuriye ishyaka urabibona ko Perezida Kagame atacyuzuza inshingano yarahiriye. Urabibona ko hari absence ye iri kugaragara rwose, ariko mu by'ukuri nawe uramurangisha kuko wakunze gukoresha ijambo kubura, ntabwo ari ugupfa. Ndetse hari naho wakoresheje ijambo kuvuga ngo Kagame ntakiri Kagame. Twese tuzi Kagame nk'umuntu wazaga mu baturage akavuga amadisikuru akakaye, akanga abaturage, atera ubwoba. Ntabwo yigeze avuga disikuru ihumuriza abaturage, nta na rimwe. Mu by'ukuri rero nawe mu magambo wakoresheje cyane wakoresheje ijambo kubura, bishatse kuvuga ko nawe ubona ko inshingano ze atakizuzuza. Ariko aho ntago ndi bubyafirime kuko ufite ibihamya byawe. Akaba ari nayo mpamvu ngarutse rero ku bibazo ngiye mfite, ndagira ngo mbikubarize rimwe
nk'uko Eric yavuze ko igihe dufite ari gitoya. Ikibazo cya mbere ndakikubaza nk'umuturage, nakubwiye ko ngenda umunyarwanda nyine wabonye ibibi FPR ihagarariwe na Kagame, twese abanyarwanda, abahutu, abatutsi, abatwa, abakongomani, yewe n'abazungu, tukaba tuzi ubugome bwa Kagame. Yewe nk'umuntu, wowe nkubajije ikibazo nk'umuntu w'umupolitisiye, ukaba n'umuntu wihaye Imana, uri umupadiri, urabizi neza ko abanyarwanda benshi, navuga tugiye nko mu mibare nubwo ntabizi ntabihagazeho, navuga ko 90% kuzamura ku ijana y'abanyarwanda ibabaye, ifite agahinda yatewe n'ubutegetsi bwa Kagame, ndetse hari n'ibyegeranyo byasohotse bibigaragaza. None nk'umuntu uhagarariye ishyaka w'umupolitisiye, ukaba n'umupadiri wihaye Imana, hari uburenganzira na bumwe waba ufite bwo kubeshya abanyarwanda ko perezida wabo yapfuye? Kuko urabizi neza ko abantu bashobora hari n'abashobora kugira atake cardiaque, niko navuga, kubera ibyishimo. Hari n'abashobora guhurura bakajya mu muhanda, zira nkotanyi zigahita zibarasagura, kandi byarabaye. Hari abantu benshi ushobora gushora muri icyo gihiriri, yenda ari ikinyoma cya politike, ndabyemera, ariko se hari uburenganzira na bumwe ufite bwo kuba wakoresha ikinyoma kugira ngo uvuge ibyo bintu by'uko Kagame yapfuye? Haba muri politike, haba no muri teolojiya, hari uburenganzira ubifitiye? Cyangwa se hari umurongo ubikwemerera muri Bibiliya kuba wakoresha iyo strategy? Icyo ni ikibazo cya mbere. Noneho ikibazo cya kabiri nacyo cyari gikuye muri icyo ngicyo, ariko Eric asa nk'uwakibajije. Ngiye nabazaga nti, haramutse bigaragaye yuko Kagame atapfuye, wowe padiri Eric yakibajije, witeguye kuva mu ruhando rwa politike? Kuko hari abaturage bakeya uzaba wararwaje umutima, kuko nanjye ndimo muri abo baturage. Numva inkuru y'uko Kagame yapfuye, nubwo ntarinzi ikiri bukurikireho, nubwo wenda nta avantage n'imwe yenda byari kuzana ku baturage, ariko nkurikije ubugome bwe numvishe mbaye suraje ngewe. None nge nk'umuturage, haramutse bigaragaye ko Kagame atapfuye akagarukana na bwa bukana, witeguye kuva mu kibuga cya politike, cyangwa se yenda ufite ubundi buryo ki uzabisobanura icyo kibazo? Ariko ndumva wabaye nk'ugisubiza, yenda sinzi niba ari ngombwa kugisubiza cyane, ariko mfite ikibazo cy'ingenzi ngira ngo nkubaza, aricyo cya gatatu. Ikibazo nshaka kukubaza, mu by'ukuri ufite ishyaka rya Gishema uhagarariye, ishyaka ridakoresha ingufu. Twese tuzi neza uburyo ki FPR yaje ikoresha ingufu n'ubugome bwinshi, akaba ari nacyo cyatumye kugeza ubu ngubu igumana ubutegetsi, abaturage bagaceceka, kuko abaturage b'u Rwanda barababaye. Yicishije isazi inyundo, niko bakunda kubivuga. Kuva mu myaka ya za 90, dushobora kuvuga na mbere yaho mu bitero by'inyenzi, ariko reka duhere mu myaka 90 kugeza ubu ngubu. Ubugome bwayo, iterabwoba ryayo iracyarikoresha kugira ngo ibashe kugira akaboko, kugira ngo ibashe kugira ingufu mu gihugu. None rero nkamwe padiri, urabizi neza ko intore zirirwa zivuga ngo imbaraga z'abatavuga rumwe n'ubutegetsi, cyane cyane nkamwe mufite amashyaka muri hanze, ngo ni ziri mu kanwa kuvuga. Urabizi neza ko FPR n'abo bantu wahoze uvuga, abakoze kudeta, bakunze kubavuga cyane, nubwo utadefinishije abaribo, ariko bakunze kubavuga. Urabizi neza ko bakicaye mu buyobozi, baracyicaye mu rugwiro, baracyafite ibitwaro,
baracyafite amafaranga. None wowe padiri ufite ishyaka riri gukorera mu buhungiro, ridafite na Kalachnikov n'imwe, ridafite yewe ndatekereza ko ridafite n'ububasha financier bushobora guhangana na FPR, uratekereza ko urupfu rwa Kagame ubu ngubu hari ikintu ruzahindura kugira ngo ishyaka ryawe yenda iyo FPR n'abo bantu uvuga bakoze kudeta bari kuduhisha ko perezida wacu yapfuye nubwo tutamukunda, nge personnellement ntamukunda, uratekereza ko ishyaka ryawe abo bantu bazaryemera rikicara ku ntebe bakagirana ibiganiro? Kuko abo bantu nabo bari bari muri iyo system mbi, kuko Kagame ntabwo ari we wenyine ukora biriya bikorwa by'ubugizi bwa nabi byo gutera ubwoba abaturage kugira ngo bakunde bigarurire igihugu kiba karima kabo. None se wowe padiri, ikibazo rwose nongere ngerageze kugiformira, ubu ngubu Kagame napfa, aramutse koko yarapfuye, ufite izihe mbaraga zituma hari ikintu wabasha guhindura muri mu migambi ya politike yawe kugeza ubu ngubu? Cyangwa se uzabasha gukorana n'abariya bantu wahoze uvuga bakoze iyo kudeta? Murakoze. Umva mvandi, urakoze ibibazo umbajije. Mu by'ukuri mfite iminota mikeya gusa, kuko mu minota 7 ndaba ndayangiye isengesho rya noveni. Sinzi iki kiganiro igihe kimara, ariko najyaga kwifuza rwose guhabwa nk'isaha imwe cyangwa amasaha 2 nibura tukaganira, kuko ibibazo mumbaza ni byinshi kandi ni byiza. Nta kuntu mwakwiyaranja na radio urumuri mugasaba umwanya noneho tukazaganira, kuko nahoze ngira ngo muri kumbaza ibibazo by'urubyiruko gusa, noneho mutangiye kumbaza ibibazo bya politike, murambaza ibibazo bya strategy, murambaza ibibazo by'amashyaka, ku buryo abantu bakenera umwanya rwose wo kubisobanura. Reka ngusubize muri makeya gusa mu minota 5 kuko ariyo mfite, ariko muzantumire twicare tuganire. Uratangira uvuga uti hari uburenganzira ufite bwo kuba wabeshya abanyarwanda ku bizerekeye urupfu rwa Kagame. Sinzi icyo wita kubeshya, sinzi n'icyo wita uburenganzira. Umunyapolitiki wa opposition ashinzwe iki? Ndabanza nkosore, ntabwo ari nge uyobora ishyaka Ishema. Ishema rifite komite yaryo iriyobora, umuyobozi waryo ni Nadine Claire Kasinge. Ngiye nyobora guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, ni perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, niyo nkoreramo ku buryo bwisanzuye, nubwo ni membre w'ishyaka Ishema. Donc hari uburenganzira bwo kubeshya. Iyo uvuze kubeshya muri politike twabiganiraho igihe kirekire. Kubeshya bishaka kuvuga iki? Reka tugendere ku makuru yerekeye ibya perezida wa Repubulika. Ndaganira namwe mumbwira muti twe turabasivile ntituri abanyapolitiki, ti wowe uri umunyapolitiki, ndetse ndi muri bake bagerageje gushaka kwiyamamaza ku mwanya wa perezida wa Repubulika nubwo bambujije kwinjira mu gihugu. Bishatse kuvuga ko aho hantu ndahareba kurusha wenda abataragize amahirwe wenda yo kuvuga ko bagira ambition yo kwiyamamaza kuri uwo mwanya. Ejo bundi perezida wa Tanzania yagize ibibazo ararwara, anitaba Imana. Muzo wa mbere wabivuze Lupoza niwe wavuze ati perezida wa Repubulika twamubuze, afite ikibazo, ashobora kuba yarwaye ndetse yarembye cyane. Niwe wa mbere watangaje izo nkuru ziza kubazo mu kanya gato barabitangaje. Muri Gabon perezida aragiye arazimira neza, yarabaye kimuga, atakibona, atacyumva, atakigira gute, bagakomeza gushuka abantu ngo perezida arahari ngo ari mu ruzinduko. Niwe wa mbere wabidekaraye. Perezida avumbuka ameze uko yaje ameze, mwarabibonye na n'ubu ni kimuga kiri aho ngaho, ariko nibura arahari, abandi baramubonye. Twebwe ni inshingano, ntabwo ari kuvuga ngo ni ibinyoma, ni inshingano zo kuvuga ikitagenda, icyo tubona giteye inkeke cyazitera abanyarwanda kuri uwo mwanya. Imagambo yo kuvuga ngo ni ikinyoma, ngo ufite uburenganzira bwo kubeshya no kuyoroshya, yo ntabwo ari politiki, ntabwo abanyapolitiki bavuga batyo. Ni uburenganzira bwanjye busesuye bwo kuba nabivuga, ngatabaza abanyarwanda. Dore namwe mugezaho umuntu hamagara ati nyamara wongere ubidusubire mutubwire niba ari byo cyangwa atari byo. Ni inshingano. Abandi ntibabivuga, baricecekera. Muzi na riske iri inyuma yabyo. Nanjye nashobora kwicecekera nkiryamira ngasinzira aho kwigerekaho abo bantu mwahoze muvuga nkuko mwahoze mubavuga. Icyo ni kimwe. Uburenganzira rero hariya nta kinyoma kirimo. Amakuru dufite turayatanga uko tuyazi, hakaba ubwo abayo neza, hakaba ubwo bayavuguruza. Ari nacyo nahoraga nsaba. Ejo bundi nakoze ikiganiro mbwira umugabo umudogiteri uyobora ibitaro bya Kacyiru byahoze byitwa ibitaro bya polisi, ariko nibo bakibikoreramo na n'ubu. Muvuga ibyo muvugaho nuko abika imiti yo kuroga abantu. None ndangije mu ijambo ibyo maze kukuvugaho biragatsindwa. Ngaho nawe bivuguruze nibirubwira abanyarwanda ko atari nabyo. Sinzi niba icyo kiganiro mwaracyumvise, muzakiyumvire. Ibisobanuro yaratanze ngo makuru mfite nayangaya, wowe ayo ufite nayahe. Hariya rero buriya ibintu navuze kuri Kagame ni ibintu bikomeye cyane, kandi bimaze amezi 12, bimaze umwaka.
kereka muramutse muvuze muti wowe wumvikanye na Kagame ujye utubeshya ko yapfuye nawe akihisha nawe ntagire izindi nshingano akora kugira ngo dukomeze tubyemere, aho ngaho wenda mwaba mufite ukuri. Nayavuze ku mugaragaro, nayavugiye Dara Press. Kagame ni ibintu bibiri gusa yashoboraga gukora: kugenda agasura abaturage akagaragara, cyangwa se akajya mu ruhando rw'amahanga agasura, akajya mu Burayi tukamubona, amahanga akabararangiye, impaka zikaba zirarangiye. Ntabyo yakoze. Kuba atarabikoze si uko yagiraga ngo nkomeze mbeshye kurushaho, kuba atarabikoze nuko atabishoboye. Icyo ngicyo nta mpamvu. Uti witeguye se kuva mu ruhando rwa politiki? Mu 2013 ujya muri politiki, ikibazo twabazaga dushinga ishyaka ku itariki 28 z'ukwa mbere ntabwo ari by'urupfu rwa Kagame. Hari ibibazo bya politiki bikomereye abanyarwanda n'ubu bitigeze bihinduka, bigituma tukiyangaje. Urupfu rwa Kagame rujemo nk'ikibazo kiyongera ku bindi. Kuvuga rero umuntu bariko gukubera kangaka ngo wava muri politiki ni uburyo bundi bwo kubaza ibibazo umuntu yabibaza, nyine umuntu akumva icyo ashaka kubibaza. Ariko se ubundi Kagame avumbutse ejo mu gitondo, ibibazo abanyarwanda bari bafite se byatumye tujya muri politiki byaba bikemutse? Kuba hiyongereye n'ibindi ahubwo byo kumubaza ubundi wari waragiye he, wari wakwepye inshingano waragiye. Cyakora ntawe muzabona, nababwiye ngo iyo riske nimuza mwavuze ngo ndashidikanya, sinshidikanya na gato ko Kagame ntawe musongera kubona. Kuri ngewe yarapfuye. Nkurikije mwe muravuga ngo ndatekereza, ariko ngo ko hari we uratekereza, ariko nge nababwiye amakuru aho nagiye nyakura. Ayo makuru ntawe urayavuguruza. Ushobora gutekereza ibyo ushaka, ushobora kurota ibyo ushaka, ushobora kwifuza ibyo ushaka, ariko nge nababwiye amakuru. Iyi radio nayivugiyeho kenshi, ndi kuvuga na makuru ngewe mfite, sindi gutekereza, sindi kurota, sindi no kwifuza. Ahasigaye bazayavuguruza, bazazanira amakuru ayavuguruza, kandi ayo makuru ayavuguruza arurushye. Perezida Kagame niyereke abaturage biraba birangiye, naze akore visite nk'uko asanzwe zikora muri Amerika cyangwa mu Burayi cyangwa ku nshuti ze ba Charles Michel, biraba bihagije. Ntabyo yakoze. Niba atarabikoze ongera urebe mu gihugu none uko abaturage babayeho. Ese abaturage bariho nyine nkaho habaho perezida? Idamanye ngira ngo ejo buri yaransubirije nibura mu bisubizo yatangaje ati iki gihugu mwe murareba mukabona kibamwe umukuru w'igihugu. Nibyo. Icya gatatu uti ishyaka se ryanyu ritanagira n'ingufu. Hariya mwitondera ingufu, kuko abantu bose bavuze ingufu ni erere mu by'ukuri muri rezonoma bahita batekereza ingufu z'umuriro w'amasasu gusa. Muri politiki ntabwo arizo ngufu zikora zonyine. Izo ni zikora ku Kaburembe, izindi zabuze kubera ko arizo Bakagame bakoresha. Abantu bazi ko arizo zikora zonyine. Ntabwo arizo zonyine. Nta gihugu kizaba kidafite ingabo, ariko kurwana bya gisirikare ntabwo aricyo gisubizo cyonyine kibaho muri politiki. Hari n'igihe aricyo gitinda, kuko yo mubyemeje nk'uko ukavuga uti padiri we nta n'ingabo ufite, nanjye ntazo mfite, none ntazo afite, conclusion ihita reka twiryamire dusinzire, nta gishobora guhinduka mu Rwanda. Muri ubyo conclusion ari politiki mwebwe murumva nta kindi nyine abantu bakora. Oya, ibyo nerere muri rezonoma politiki. Hariho ingufu zirenze kure izo za gisirikare zishobora gutangiza ibintu, cyane cyane ko kurema igisirikare se bifata iminsi ingana. Uratekereza ko tuzaramutse tugeze igihe tubona ko kurema ingabo bibaye kandi tufitiye ubushobozi, muratekereza ko bifata iminsi ingana? I Burundi zirangabo ziri ku butegetsi igihe bica Ndadaye hari n'umwe wari uhari muri bariya, zaremwe n'iki? Zaremwe la force des choses. Zatumye abantu batangira kurwana bari mu gihugu, kugeza igihe baremye umutwe w'ingabo barawuko. Nibiba ngombwa ko uwo mutwe wirema biduturutseho, bishobora guturuka ku bandi n'uburenganzira bwabo, uwo mutwe warema ntabwo ari ikibazo. Kuba tutawufite ubu ngubu si ukuvuga ko tutawugereje, ariko kugeza n'ubu turacyemera ko ingufu za rubanda, revolution ya rubanda ishobora guhagurutsa abaturage bagatumura abasirika uko baba barumye kose. Ya minota yanjye iri kurangira irageze, noneho ugasoza uvuga uti urupfu rwa Kagame ruhinduye iki? Urupfu rwa Kagame ruramutse rubaye confirme no kuvuga iki? Umuntu ashobora gupfa ntibahite babivuga. Niko byagendaga ibwami. Umwami yarapfaga bakamara imyaka ibiri bagishakisha uko bazabasimbura, ariko icyo gihe u Rwanda rwari rugifunze. Ari abiru gusa babizi. Ubu Rwanda rukorerwamo n'amahanga, hari ibindi bihugu, natwe turi mu mahanga turareba u Rwanda kugira ngo bifungirane ntihagire abantu babimenya, ngo banabivuge. Dore ndicara no nkabwira abanyarwanda nicariye hano mu Bufaransa, abanyarwanda bose bakarara bamenya icyo navuze. Biragoye kubihisha, niyo mpamvu twanabimenye. Urupfu rwa Kagame ruhindura byinshi cyane. Abantu batarabyumva nuko batazi icyo Kagame ari cyo, nuko yayoboraga igihugu. Urupfu rwa Kagame ruhinduye byinshi, ruba ruremye ikintu bita opportunité idasanzwe, kuko noneho bya bindi mwibuke byane nababwiye ngo indege bayibariraga mu guhaguruka no kwaterisa, ubutegetsi babubarira mu kujyaho no kuvaho. Aho hantu niho hari ibikorwa bya politiki bikomeye cyane, niho byose biba bishoboka. Ibishoboka ni ibiki? Ni byinshi cyane, nibyo nababwiraga twaganira aho turamutse dufite umwanya. Urupfu rwa Kagame ruhindura ibintu byinshi cyane. Ni nayo mpamvu kandi muri kubyivugira namwe muti abantu bashobora guhagarara umutima baramutse bamenye ko ari byo. Kubera iki se nyine? Hari undi mwigeze mwumva babivuga ko abantu bahagarara umutima? Buri ruhande rw'abahagarara umutima rero hari abandi bahita bahaguruka ati nta wundi Kagame dushaka. Aho ngaho wenda ntimwahavuze. Kuri abantu bahangayitse kumenya niba yarapfuye cyangwa atarapfuye, mumenye ko ari zo ngufu za Perezida Paul Kagame. Mumenye ko ari nako gaciro ko kumenya ibyerekeye urupfu rwe. Ni naho muzamenyera agaciro nagize
ko kuba njyenyine narahangayiranye n'abantu amezi 12 mbivuga abandi babiceceka kandi byarashoboraga no kumara imyaka 4 ntawe ubizi kuko impinduka yose ishobora guturuka hano. Si ngombwa ko ishyaka ryanjye ryo rifata ubutegetsi, rishobora no kuba irya Victoire Ingabire, rishobora no kuba irya Bernard Ntaganda, rishobora no kuba iry'undi, ariko urupfu rwa Kagame ruhindura ibintu byinshi mu kibuga cya politiki y'u Rwanda, ariko tuzabiganiraho ubutaha. Mumbabarire njye muri noveli nakerereje abantu banjye, nishimiye ko mwantumiye, ariko yari umusogongero gusa, muzantumeho twiganire kuko hariya mwabajije ibibazo byinshi cyane ibyerekeye strategy, ishyaka ridafite ingabo ryagera ku butegetsi gute cyangwa ryarwana urugamba gute, ese birashoboka ntibishoboka, ese iki ngiki cyanyuma buriya ni ngibiki urupfu rwa Kagame ejo barutangaje ko rwabayeho byahindura. Ese abantu politiki, umutwe wa politiki ni ikinyabuzima nkawe. Ubu nkubwiye ngo nzaguha indege nugira imyaka 150 nzayikugabira, wambwa ati padiri wampaye icupa rya byeri tukarigwa tukisangirira iyo ndege yawe uzampa maze imyaka 150 ukayihorera kubera iki? Uzi neza ko iyo myaka ntayo uzamara. Ishyaka rya politiki uko twaribonye FPR twabonye muri 1994 ibihumbi 2010 ntago ari ikiriho ubu. FPR twabonye iyoborwa na Kagame, nitwongera kuganira nzababwira experience y'abasirikare barwanye na FPR, icyo batekereza kuri Kagame n'icyo Kagame yamariye FPR kugira ngo ifate ubutegetsi. Muzumviraho ukuntu kuva kwa Kagame mu kibuga ari ibintu bikomeye cyane ku buryo nabo bari kumwe bahitamo gukomeza kumubeshaho kandi ari umurambo, bagakomeza kwemeza ko ariho kugira ngo nabo babeho. Ibyo ntimugire ngo ni imikino bari bazi impamvu kuki bakomeza kutwemeza ko ariho kandi atariho, atagaragara, nuko abafitiye akabugamaro nubwo yaba yanapfuye. No kuvuga ko uwo muntu rero atari umuntu wo gukinisha, ntago ari umuntu nk'abandi muri karagatsiko kuvaho nabo bibateye ubwoba kandi no kumusimbuza kubera ko atigeze abitegura, bizatera bo ubwabo indani bizabatera ingorane zikomeye cyane kandi n'ubu barazifite. Ari naho abaopoza baramutse bari maso bacanye ku maso babonera opportunity yo kuba bagira ibikorwa bakora n'ubutegetsi bukaba bwahinduka. Ndasoza gusa nanjye mbabaza ikibazo, niri mujya mubaza ibibazo mujye mwibuka ntimusoze mutavuze ati twakora iki, dukora iki, ataruvuga gusa byo bavuze ngo nibiba byo ngo nziha icupa. Ntabwo ari politiki, ariko kandi ku rubyiruko mwebwe mutangire mwibaze ngo dukora iki kugira ngo natwe dusunike buriya butekereza kandi mudashaka impindura mitegekere. Ariko no mushaka ibintu bihinduka mwibaze gusa ngo dukora iki, twebwe uruhare twagira n'uruhe. Reka mbashimire nge muri rasengesho bari abavandimwe dore batangiye guhamagara bambuze. Tuzakomeza ubutaha, igihe cyose muzantumira rwose nzaboneka tuganire birebire. Ndumva Radio Urumuri izaduha uburyo bwo kubikora. Murakoze. Urakoze Bwana Thomas Nahimana. Justement ubuki butuvuye mu kanwa kubera yuko ikibazo cyari gikurikiyeho kwari kubaza ngo niyo dushize en question abanyapolitike cyangwa na societe civile natwe twishira en question. Ikibazo cyari gikurikiyeho kwari kubaza ngo nkatwe nk'urubyiruko Daje alo kwari ukubaza ngo nkatwe nk'urubyiruko. Munyihanganire gato ndi gusoza ikiganiro nari ndimo ndakerewe 5 munyihanganire ariko ndaje. Sawa, umbwirira abandi bihangane gatoya ndaje. Merci beaucoup. Oui, urakoze Bwana Padiri, biragaragara kuri iyi masaha kugeranye nibyo kandi ufite impamvu. Ahantu nyine uri kuvuga uti abantu nyine namwe mujye muribaza ngo dukore iki, nicyo kibazo cyari gikurikiyeho. Natwe ntabwo iyo tubavuze tukabatunga agatoki ntabwo tuba twicaye. Ikibazo kwari ukubaza ngo twebwe nk'urubyiruko, twebwe niba umukuru w'igihugu abuze, twebwe nk'urubyiruko natwe ntabwo tuzaza hano ngo tuvuge amagambo ngo tuvuge ngo Padiri ngo bite none tubigenze gute. Nibaza ko aricyo kibazo cyari gikurikiyeho, kwibaza ngo ari twebwe urubyiruko ruri mu buhungiro hanze cyangwa se n'abari mu Rwanda, none ko umukuru w'igihugu abuze tubigenze gute. Antuka niyo sije yari ikurikiyeho. Ndibaza ari wabonye porogaramu y'uko ikiganiro cyari giteye, nuko tutagize amahirwe yo kuba twagikomeza kubera izindi mpamvu baranadusobanuriye mbere. Gusa ngiye ku giti cyanjye vraiment ndagushimiye kuba witabira ubutumire bwacu mu izina ry'urubyiruko. Ubwo nta kundi ubuze inda yica umujyi, iminota twari dufite niyo ngiyo. Nizere ko nitwongera kugutumira uzaboneka, kandi natwe nudutumira ku isi n'ijuru tuzaza. Yego. Ubwo sinzi yuko Basinde yagira ikintu avuga noneho tukakureka kuko wari waraduprevenye kuva kare no kajya mu masengesho kandi natwe kadusaba. Murakoze. Yego. Urakoze Eric. Je akantu gato yanagiraga ngo nongereho.
nshimiye padiri ku kibazo cya nyuma avuze ngo twakora iki, ahubwo nanjye nari ngiye kugarura icyo kibazo mu bundi buryo, ngira ngo nsabe padiri kuko ni umuntu nubaha cyane no ku bikorwa yakoze bya politike, nagiraga ngo musabe kuko nari mbonye opportunity yo kumuvugisha, kwemera kame mu kwicarana n'abandi mu buryo bw'imikoranire, nko muri ya initiative ya RBB, nzi ko bamutumiye, nzi ko batumiye ishyaka ry'Ishema, nagiraga ngo musabe, ntago ndi kubimusaba gutya kuri radio kugira ngo wabisubize, azabitekerezeho kuko gutatanya ingufu hano nk'abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi, abanyarwanda benshi bababaye, nidukomeza gutatanya ingufu ntacyo tuzageraho. Nicyo nagiraga ngo mbasabe, ubundi twese dukorere hamwe kuko twese dufite ibibazo bimwe. Ubwo ni ukubitekerezaho, yenda tuzabiganiraho mu ubutaha nitwa dufite umwanya urambuye, kandi mwakoze cyane padiri. Murakoze cyane, reka ngusubize kuri icyo cya RDB. Icyo utamenye nuko itangira ndi muri babiri ba mbere bicaye bayitekereza, babiri gusa, abandi bataraza, bari bose bataraza, ngewe nari mbicaye. Ubwo ubutaha uzambaza uti byaje kugenda gute ko tutari kubona ubu ngubu, ariko nkubwiye ko nari mbicaye tukiri babiri batangiye gutekereza kiri, uzabibaze neza bazakubwira. Ahubwo se byaje kugenda gute kugira ngo ubudahari? Icyo rero nicyo nzagusubiza muvandimwe, sibyo? Ariko murakoze cyane padiri, murakoze cyane. Batahuza ingufu, ariko nyine abantu bagira nuko bazihuza nyine kugira ngo bigire icyo bitanga. Ubwo uzakimbaza icyo gihe tuzakiganiraho dufite akanya keza. Murakoze kandi muramuke. Yego rwose mfite ibibazo byinshi, nuko igihe umwanya watubanye mutoya. Sawa, merci beaucoup. Merci namwe. Ati nagira ngo ngusezereho nanjye, nagira ngo ngusezereho kandi ngushimire kuba wafashije urubyiruko rwacu kumva no gusobanukirwa ibintu bimwe na bimwe bya politiki, akenshi ntabwo ruba rubisobanukiwe. Ngushimira nanone kuba uvuze uti igihe nubwo kibaye kigufa ariko nzagaruka nimuntumira, hanyuma nkwifuriza umugoroba mwiza n'amasengesho meza padiri. Murakoze cyane, namwe Imana ibahe umugisha. Murakoze. Sawa, naho ubutaha. Naho ubutaha. Nshuti muduteze amatwi, icyo cyari ikiganiro nyine urubyiruko rumaze kujyana na Padiri Thomas Nahimana. Mwiyumviye ibyo baganiriye, mwari benshi mudukurikiye, benshi mukunda Padiri Nahimana, ndetse mwagiye mwohereza ubutumwa ku rubuga rwa YouTube. Rwose ndabona mwari benshi mwandika, arabyisomera, ntabwo kubera igihe kigufi ntabwo twabimusomeye, ariko arabyisomera kuko bigumaho, ibyo mwamwandikiye bigumaho. Tukaba rero natwe nka radiyo Urumuri tubashimiye kuba mwakurikiye nyine ibiganiro byacu n'ibiganiro urubyiruko rwagiranye na padiri. Ubu rero ikiganiro cy'urubyiruko turi kugisoza. Eric Maniriho, ndibaza yuko nta bindi murenzaho, kandi nibaza ko n'umutumirwa mwatumiye yabanyuze. Eric Maniriho, sinzi niba unyumva, navuga nti ese ikiganiro murabona cyagenze neza, umutumirwa mwari mufite n'ibisobanuro byinshi yabahaye, ese mwanyuzwe? Urakoze bwana Simpungu, uranyumva? Ndakumva. Murakoze. Kunyurwa ntabwo tunyuzwe neza kubera ko twagize ibyago bya tekinike, ntabwo iminota twari dufite ariyo dukoresheje, kandi ibibazo wumvise ko aribwo byari bigeze ahakomeye, ibibazo by'abanyarwanda bose bibazaga. Ariko nyine nk'uko nabivuze, ubuze uko agiragwa neza, nta kundi twabigenza, iminota twari dufite niko tuyikoresheje. Gusa padiri nyine yambereye honete kubera ko umutumira yambwiye ko uvurema yari afite isaha imwe, ku bundi arajya mu masengesho nyuma yaho. Ni twebwe tutagize amahirwe,
ariko nyine icy'ingenzi ni uko atwijeje yuko nitubona umwanya uhagije yazaza tugakora deba n'urubyiruko, hagati ye n'urubyiruko, ariko twagakwiye kwishimira deja iminota mikeya dukoresheje n'uburyo tuyikoresheje. ubwo rero mutegereje cyangwa se urundi rubyiruko turamutegereje ankoro, twihanganye kugira igihe tuzaba dufite igihe gihagije kugira ngo akari murori n'akari kari ku mutima katuvemo, noneho turebere umwanzuro hamwe. Ariko muri rusange muri minota twari dufite, nibaza yuko twagakwiye kwishimira ikiganiro tugiranye, kandi ko tubereye honete, akanemera yuko n'igihe tuzongera kumushaka afite igihe atazigera yanga kuza kumva ubutumire bwacu. Muri rusange ni uko nabivuga. Murakoze. Dusoza nabashimira namwe ukuntu mwitwaye mu kiganiro, nk'ubusanzwe nyine mukaba mwahitwaye igihungu. Radiyo Urumuri nagira ngo mu ijwi ryayo mbizeze ko murabizi ko hano Radiyo Urumuri yabagize abatesi ibatetesha. Twababwiye yuko ibyo muzifuza byose mwabidusaba, igihe tubishoboye tuzabikora. Padiri, igihe muzaba mwifuza rwose kuganira nawe ku buryo burambuye, usibye n'uyu munsi ku wa gatatu, kuko wenda bishobora guhuza n'iminsi, niba nk'ayo masengesho niba ari ngarukagihe buri wa gatatu, namwe ikiganiro cyanyu ari buri wa gatatu, ashobora kutabona umwanya icyo gihe. Ariko mutubwiye muti ese mwatubonera n'undi munsi cyangwa n'ikindi gihe ku buryo tuganira tukimara agahinda rwose, tugashira amatsiko, icyo gihe nabyo twagishaka tukabashakira undi munsi. Ariko nimwe umupira uri mu gipande cyanyu, nimwe muzabitegura mukabitugezaho, ntabwo tuzabura kubaha icyo mwifuza. Nagira rero ngo ngushimire Eric Maniriho, ngushimire Basindi nubwo wavuye ku murongo ariko buri uratwumva, hanyuma mbifurize umugoroba mwiza Eric. Murakoze bwana Simpunga. Wenda kandi kantu nakongeraho nuko Justement tugize amahirwe tubona umuntu uri ouvert, yarari prêt yo gusubiza ibibazo byacu byose, atari ibintu normal bisanzwe ku bantu benshi, ku banyarwanda. Rero donc ikigaragara ni uko dushonje duhishiwe. Aratubwiye ati muzambaze n'ibibazo byashobora gutera deba n'ibiki, wenda abandi bashobora kubazwa bagakwepa, ntawe nshinje. Ariko yavuze ati wenda muzambaze impamvu ibi ntabigiyemo, aho nzabasubiza. Rero icy'ingenzi ni uko dushonje duhishiwe. Burya umuntu ufite inzara azi ko ararya ejo, ntabwo ari n'ubu ufite inzara azi yuko n'ejo nta kintu azabona cyo kurya. Rero kuri twebwe nta kintu twicuza, kandi ndongera kumushimira. Muri make rero ubwo ubutaha igihe cyose ubwo nitubakoraho tukababwira tuti padiri yatwemereye cyangwa n'undi wese ku wundi munsi, ubwo muzamenye icyo tubabwiye nuko bimeze. Ndabashimiye rero ubwo umugoroba mwiza, kandi mugire na gahunda nziza zikurikiyeho. Ubwo naho ubutaha ku wa gatatu cyangwa se na mbere yo ku wa gatatu, kubera yuko ndabona dufite amahirwe menshi yo kugira ibindi n'amasije menshi twagira icyo tuvugaho na mbere yo ku wa gatatu. Murakoze rero ubwo mugire isoza ryiza ry'ikiganiro. Ndabashimiye, namwe mugire umugoroba mwiza. Murakoze cyane, umugoroba mwiza Eric. Uzamwivugana umwana wawe uzamwisasira, erega nawe ntabwo uzasiga. Arabagukunda ari n'abakwanga, abukomokaho n'abagukomokaho. Uzarunarunira mu butaka, uzarunarunira mu butaka.
cyangwa rusigaranite umunyabwenge arabutana ihogoza naryo rikawujyana umutunzi arapfaga asigira abana umwami yatanga akaraga igikomangoma urupfu rugataha amaramasa urupfu rugataha amaramasa uragapfa kararupfushe uragapfa rwumva uko bimera usabira igihano cyo uragateterezwa rurakazigiri uragakenyuka ruhamba rwikara ukatiye igihano cyo gupfa ukatiye igihano cyo gupfa usibye yuko nacyo cyo